Bihe byiza kuri mwese mwese mukurikira BTN TV muri aya masaha intumwa yatubagezaho amakuru akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagaragaje ko nubwo Afurika ikomeje kugerwaho n'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe kandi ari igira uruhare ruto mu kurekura imyuka ihumanya ikirere. Naho bagizwe ingaruka n'ibiza byibasiye akarere ka Rubavu bari barakodesherejwe inzu n'ubuyobozi baravuga ko batangiye gusohorwa mu nzu bari barakodesherejwe bakaba bafite ubwoba bw'uko ntaho kwerekeza bafite hanze y'u Rwanda. Turaza kwivuga ko polisi yo muri leta ya Kaduna muri Nigeria yatangaje ko amabandi yinjiye mu misigiti ibiri itandukanye ikica abantu barindwi bari barimo gusenga. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola nkaba ndi kumwe na Yves Iradukunda ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Dutangira n'amakuru twabateguye nk'uko nayo mbikomoje mu ngingo z'ingenzi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagaragaje ko nubwo Afurika ikomeje kugerwaho n'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe kandi ariyo igira uruhare ruto mu kurekura imyuka ihumanya ikirere, igisubizo kirambye cy'ikibazo kitazava mu gukomeza kwitana ba mwana hagati y'ibihugu. Ni ingingo Perezida Paul Kagame yagarutseho kuri wa kabiri tariki ya gatanu Nzeri ubwo yari i Nairobi mu nama yiga ku mihindagurikire y'ibihe. Mu ijambo umukuru w'igihugu yagejeje ku bitabiriye iyi nama yagaragaje ko ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe zidasiba kwigaragaza. Ati buri mwaka abatuye isi bibutswa ingaruka z'ikibazo cy'imihindagurikire y'ibihe. Ubushakashatsi buheruka bwatweretse ibintu bitandukanye birimo no kuba nyakanga ariko kwezi kwabayeho kwagaragayemo ibipimo by'ubushyuhe biri hejuru mu mateka ya muntu. Yakomeje agaragaza ko nubwo Afurika igerwaho cyane n'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe mu gihe higira uruhare ruto mu guhumanya ikirere, igisubizo kitari mu gukomeza kwitana ba mwana. Ati Afurika ikomeje kwirengera ingaruka zizamuka ry'ibipimo by'ubushyuhe kandi ari igira uruhare ruto mu kohereza mu isanzure imyuka ihumanya ikirere. Ati ntabwo dushobora gukomeza kubivuga gusa tudakora ibikenewe mu gukemura iki kibazo. Ati ibi nakarengana ari kurebye mu gihe kirekire, guhora twitana ba mwana ntabwo ari igisubizo. Isesengura ryerekana ko ibihugu bya Afurika byohereza mu kirere imyuka ingana na 4% by'iyoherezwa n'isi yose, nyamara uyu mugabane ni uhura n'ingaruka zo ku rwego rwo hejuru ziterwa n'ihindagurika ry'ikirere. Mu bihugu biza ku isonga mu guhumanya ikirere harimo Ubushinwa, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburusiya n'ibindi bibarizwa mu mubare munini w'inganda ndetse n'ibinyabiziga. Perezida Paul Kagame yagaragaje ko iki ari ikimenyetso cy'uko amahanga aha agaciro ibibazo by'imihindagurikire y'ibihe. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye, reka tuyakomeze mu ntara y'Iburengerazuba. Habagizweho ingaruka n'ibiza byibasiye akarere ka Rubavu. Aba bari barakodesherejwe inzu n'ubuyobozi kuri ubu bavuga ko batangiye gusohorwa mu nzu bari barakodesherejwe kandi ntaho kwerekeza bafite. Ni mu gihe kandi ubuyobozi bw'umurenge butangaza ko bidakwiye ko birukanwa nta nteguza barahabwa. Tuyishime Jacques mu nkuru ku buryo burambuye. N'abaturage b'umurenge wa Nyundo w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangikijwe no kuba bari kwirukanwa mu mazu bari barakodeshejwe n'ubuyobozi nyuma yaho bahuye n'ibiza byibasiye aka karere bigahitana ubuzima bwa bamwe mu baturage, abandi bagasiga uheruheru n'ibi biza. Ikibazo ni icyo kudusohora mu mazu. Yanyirukanye biteruka mesi ganje garangiye yahereye ejo ari kumbyera ngo nimuvire mu nzu. Ngo niba tutavuye tutabahaye amafaranga nitubavire mu mazu ngo gakenewe na benshi. Ubu ndaba ndafite amafaranga yo kumuha. Batarabamba ayo mafaranga nibura ngo bamvashe nibura mbona uko ndyama ntabwo ntabisho ndya. Ubwo ibyo tubabwira mubidutumikira. Bakomeza bavuga ko ngo nyuma yo birukanwe muri aya mazu ngo batangiye gusembera. Ndi kubungera guca ubwo icumbi naribuze ngo nani ukurara hanze. Ubu turi kuzerera kumuta kuduhumuriza mutwere ku buryo twabaho. Ndi turakomeza kuzerera nyine se. Nobu ni ndara hanze ndaba nishimye. Birakurikira ejo ninongera kurara hanze n'abana banjye dore ngabo bari kubunga hano none ubu ndaba nishimye imbwa nizibarira hanze ubwo niho ndavuga ngo ni sawa. Nanone bakomeza bavuga ko ngo iki kibazo bakigejeje ku bayobozi babegereye ngo aho kubumva bakabasiragiza. Iyo tugeze mu bayobozi batubwira ngo tugende bari kubyigaho tugahereka icyo gihe gusa. Nanone bakomeza bavuga ko ngo bari mu gihirahiro. Turi mu gihirahiro gihagije ariko kiremereye. Ubu umuntu ari kurira mu myotsi ngo abakame
kari prezida nyakubahwa yaragezegeze hano ngo kwitere asanga bimeze ukundi atunezeza ko tuhumura none ubuhumure kuba batabutugezaho bavuze ko bagomba kutwubakira bo rero dutegereje izo nzu nanubu bavuze ngo tugende zuzuye twagenda none ndiziruzura n'amafaranga y'ikode turi kubona bari kutwirukana yuko gabuze ahuko ubuyobozi niba buri gukora vani bane rizo nzu zanarabonetse nibagere badukore mu mazuga abandi tugende bakomeza bose inzego z'ubuyobozi ko zabafasha kubona amafaranga yo kwishyurisha mu bibi bacumbitsemo ngo mu gihe bagitegereje ko leta yabashikiza amazungu yabasezeranyije ikwiri kububakira turasaba ngo bagire bwangu bagire icyo badufashaho kandi leta ni umubyeyi nituyishinge kibi ariko ningerageze rene ishe yadufashirizaho cyatuba duhumeka duhumura butukora ubuvugizi mara bukundo twabatunakomeje kuba mu code ni guzura muzaza mona dukoremo tugende gose ariko tutaraye hanze kime ngibisimba ku murunwa telefone BTN TV ganira na Nyansenga Imana Monique umunyamabanga nshinga bikorwa umurenge wa Nyundo yadusuje muri aya magambo agira ati ubabwire baturere tubafasha ko ntago tubyakumvikana ukuntu bamusohora mu nzu igihe kitararangira kandi iyo cyaba cyarangiye uwo muntu nabwo agomba kwihangana agategereza ko ahabwa andi mafaranga kandi nubwo amafaranga yabatinze buri ntago umuntu muhuta azatuzi ko abona mubona preyave ariko gahunda irahari yo kongera kubakondeshereza kandi nuko ngo nubwo iminsi iri kurangira ntago yarangira neza dukurikije uburyo tugenda tubiganiraho ntago birenze iki cyumweru batarakondesherezwa icyifuzo cy'abaturage ngo nuko bafashwa kubonaho bakinga umusaya Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu makuru twabateguriye reka tuyakomeze mu ntara y'amajyepfo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangiye iperereza ku rupfu rw'umwana w'imyaka ine y'amavuko bikekwa ko yishwe n'icyayi n'irindazi bihumanye ibyabereye mu mudugudu wa Kabuzuru mu kagari ka Kibinja mu murenge wa Busasamana mu karere ka Nyanza amakuru avuga ko agahozo pisi nyenyeri w'imyaka ine y'amavuko nyina umubyara agiye mu itsinda amusigari muzima nari kumwe n'umugabo wa nyina maze umwana ajya kumuturanye amuha icyayi umugabo wa nyina yaje kumuha amafaranga ajya kugura irindazi ryo gufatisha amaze kunywa no kurya atangira gutaka mu nda uyu mugabo wa nyina ngo yaje kubwira umukecuru baturanye ngo amushakire umuti agarutse asanga yapfuye niko guhita atabaza baturanye umunyamakuru Museke dukeshi inkuru wageze muri kariya gace yasanze aho uriya muryango wari ucumbitse afungishije ingufuri nta muntu hari abahatuye bavuga ko nyakwigenda yaba yarazize icyayi ndetse n'irindazi yariye umwe yagize ati hari aho yagiye bamuha icyayi n'irindazi ari nabyo yazize undi nawe yagize ati havuze induru tuhageze dusanga umwana yitabye Imana gusa abantu bavuga ko uwo mwana hari aho yaguze irindazi hari n'abamuhaye icyayi nabyo yazize kuva icyo gihe kugeza ubu RIB yatangiye iperereza umurambo wa nyakwigendera wajyanywe ku bitaro bya Nyanza uhita ukomereza mu bitaro byo mu mujyi wa Kigali kugira ngo ubashe gukorerwa isuzuma umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Busasamana Egide Bizimana yabwiye Umuseke ko iby'uru rupfu bikiri amayobera aho yagize ati uwo mwana nyenyeri yarapfuye ariko kugeza ubu urupfu rwe ntibirasobanuka kuko hari amakuru amwe n'amwe ataramenyekana gusa RIB yatangiye iperereza amakuru kandi avuga ko uriya mugabo wa nyina wa nyakwigendera nyenyeri ubu yatawe muri yombi naho uwamuhaye icyayi ndetse n'uwamugurishije irindazi bari mu ngo zabo ni mu gihe inzego zikomeje iperereza kugira ngo bamenyekane icyo nyakwigendera yaba yarazize bisanzwe makuru tuba twabateguriye tubageza bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka none ku wa kabiri turi ku itariki ya gatanu zeri umwaka wa 2023 n'umunsi wa 249 mu minsi igize umwaka ibivuze ko habura iminsi 116 uyu mwaka ukagera ku musozo reka turebere hamwe mwe mu byaranze uyu munsi mu mateka tariki ya gatanu nzeri umwaka w'igihumbi 1905 ibwo hashyizweho umukono ku masezerano yasoje intambara y'Ubuyapani n'Uburusiya yizwi cyane nka Russo-Japanese War aya masezerano akaba yarabereye ahitwa New Hampshire muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bifashijwemo na Perezida Theodore naho kuri iyi tariki ya gatanu nzeri umwaka w'igihumbi 1932 nibwo ubukoloni bw'abafaransa bwari bugizwe n'ibihugu byinshi byo mu burengerazuba bwa Afurika yarizwe nka French Upper Volta bwacitsemo ibice havuka ibihugu bya Cote d'Ivoire Sudani y'Ubufaransa na Nigeria
tariki ya gatanu nzeri umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu nibwo umuteramakofe Muhammad Ali yashyikirijwe igihembo cyo kuba uwa mbere mu marushanwa ya box y'abafite ibiro biremereye yari yabereye i Roma mu mikino mpuzamahanga ngororangingo tariki ya gatanu nzeri umwaka w'igihumbi magana cyenda na mirongo irindwi na kabiri nibwo mu Budage mu mujyi wa Munich habereye ubwicanyi bwakozwe n'ibyihebe byo muri Palestine byari mu itsinda ryitwa Black September rikaba ryaragabye igitero ndetse rifata bugwate abayahudi bagera kuri cumi n'umwe bari bahagarariye Israel mu mikino mpuzamahanga ngororangingo nyuma bo bose barapfuye tariki ya gatanu nzeri umwaka w'igihumbi magana cyenda na mirongo irindwi na gatanu nibwo muri leta ya California ahitwa Sacramento muri Amerika uwitwa Jeanette Fromm yagerageje kwivugana na perezida Gerald Ford kuri iyi tariki kandi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatandatu nibwo indege Pan Am Flight mirongo irindwi na gatatu yakoreye impanuka ku kibuga mpuzamahanga cya Karachi ihitana abantu bari bayirimo bose kuri iyi tariki kandi mu mwaka w'ibihumbi bibiri nibwo Tuvalu yinjiye mu muryango w'abibumbye naho mu mwaka w'ibihumbi bibiri na karindwi mu Budage hafashwe abagabo batatu bari mu mutwe w'iterabwoba wa Al-Qaeda ni nyuma yo gukekwaho gutegura igitero cyari kwibasira ikibuga cy'indege cya Frankfurt naho mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri ku itariki ya gatanu nzeri nibwo itsinda ry'ingabo z'urwego rushinzwe kugenzura imipaka yo mu karere k'ibiyaga bigari rugize inzego z'inama mpuzamahanga y'akarere k'ibiyaga bigari ryaje gukora iperereza ku barwanyi cumi n'icyenda b'Abarundi bafatiwe ku butaka bw'u Rwanda dukomeje n'andi makuru twabateguriye reka tugaruke hano mu Rwanda ku bijyanye n'ubucuruzi aho bamwe mu bacuruzi bakorera mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo hano mu mujyi wa Kigali basaba kurenganurwa ngo ni nyuma yo kwamburwa n'ubuyobozi bwa Hallmark Residence kuri ubu bakaba babishyuza asaga miliyoni cumi n'ebyiri byinshi kuri iyi nkuru na Ndahiro Valence Papi rikeri zacu barazakiriye ni rikeri zirimo ama Jack Daniel, ama Jameson Black, ama Jameson asanzwe byose barabyemera, ama tequila byose barabyemera bigaragara ko ari nk'ubwesikoro nanjye w'umukozi nkaba narabyemeye nkurikije igihe ko bari basanzwe tubibaha n'ubwesikoro bwabiteye aba ni bamwe mu bacuruzi kuri ubu barimo kurira yo kwarika bakorera mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo bavuga ko baje gutekerwa umutwe n'uwitwa Nduwayo Arisene ngaho yaje akajya apakira inzoga z'amarikeri zitandukanye akazijyana ahazwi nka Hallmark Residence iherereye mu murenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro bakabandikira urwandiko ngo bagaragaza ko bayanditse ibyakiriwe n'amafaranga bagomba kwishyurwa ngo ariko igihe cyagera cyo kwishyurwa bagategereza amaso agahera mu kirere none kuri ubu bakaba barimo gusiragizwa ngo baho bajya kwishyuza bakababwira ko ngo bagomba kuzajya kwiyambaza ubutabera twebwe ikibazo dufite n'uwo tugifitanye dufitanye ikibazo na Arsene ariko hagati aho ni Hallmark Residence ikibazo dufitanye twari tumenye ndi umukozi wa champion boss wanjye yajyaga amuhereza ibicuruzwa avuga ko agomba kwishyura ariko buri wa mbere tukabimuha ku wa kane ku wa gatanu akishyura ku wa mbere nk'uko twari tubimenyereye nkanjye w'umukozi nagiye mbimuha nk'uko bisanzwe nyuma aza kwanga gutangira kwishyura abigira ibintu bikomeye ariko nkanjye nk'umukozi kuko nabonaga yitwaje imodoka yazanaga ya Remigo byatumye mbimuha nk'uko njye nari nizeye ko ari umukozi ko ari umwizerwa iwacu ku kazi akaba ari njye biri kugarukaho nk'umukozi akaba ashaka we n'abakoresha be bari guhangana bitana ba mwana bagaragaza yuko umwe avuga na Arisene undi avuga ni ugomba kwishyura ariko mu by'ukuri watwaye ibintu na Arisene nigeze mujya kuri Hallmark byemeza ko ibicuruzwa byanyu cyangwa ari ibikeri zanyu bazakiriye koko barabyemera rikeri zacu barazakiriye ni rikeri zirimo ama Jack Daniel, ama Jameson Black, ama Jameson asanzwe byose barabyemera ama tequila byose barabyemera muri kwishyuza amafaranga angahe kugeza kuri ubu turi kwishyuza miliyoni enye n'ibihumbi magana inani kandi nabo barabyemera sawe arashaka kudushyira mu manza kandi ntabwo turi tayari imanza kandi ubwe yemera yuko ibintu babitwaye mu gushaka kumenya amakuru y'amashira kinyoma twagiye kuri iyi Hallmark Residence iherereye muri uyu murenge wa Nyarugunga wo mu karere ka Kicukiro ubuyobozi bw'iyi Hallmark bukidukubita amaso
uwayo Ariete ahita yinjira mu modoka asohoka ubwo ari igendera ku murongo wa telefone twamuhamagaye dushaka kumenya nimba ibi bivugwa n'abo bacuruzi byaba ari ukuri baba bariyakiriye zino nzoga za marikeri zizanywe na nduwayo Arisene. Akimara kumva imiterere y'iki kibazo ahita akuraho telefone ye ngendanwa. Nitwa Ndahiro Valence Papi, ndi umunyamakuru wa BTN. Ego. Nari nguhamagaye hari inkuru turi gukurikirana y'abacuruzi bavuga ko ngo bambuwe na Arisene. Ego. Ariko ngo ibicuruzwa bagiye apakira yarabizanye kuri iryo shami ryaho muhagarariye. Icyo kibazo gihagaze gute? Nyirizina abacuruzi bafatiwe ibintu bazishyurwa. Ku murongo wa telefone tuvugana na nduwayo Arisene naka nibivugwa n'aba bacuruzi bavuga ko bambuwe asaga miliyoni 12 aho mu cyumweru dusoje aribwo yari yaganiriye natwe kuri telefone akavuga ko yari yaragiye kwivuza mu gihugu cya Kenya ariko arimo kugaruka mu Rwanda agashimangira ko bitarenze kuri uyu wa gatanu dusoje yakagombye kuba yarabishyuye ariko na n'uyu munsi ngo abacuruzi bakaba bakimyiza imoso. Washatse kongera kumenya icyatumye Arisene kuri uyu wa gatanu w'icyumweru dusoje atarishyuye bano bacuruza beremo imyenda tumuhamagaye kuri telefone ye dusanga itari ku murongo tunamuhaye ubutumwa bugufi ntiyabusubiza kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru. Ku ruhande rw'aba bacuruzi bavuga ko kuri ubu barimo gutakambira urwego rw'ubugenzacyaha ribu ngo rube rwabasha gukurikirana nduwayo Arisene ndetse n'ubuyobozi bw'iyi hoteli Hallmark Residency buhagarariwe nuwayo Ariete ngo kuko ibyo barimo gukorerwa barimo guturwa mu gihombo kandi ngo bakababona barimo kwamburirwa inkandagiro. BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Shimira Hive wari uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbarekere gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Bibutseho gahunda y'amakuru ku buryo burambuye ari ku isaha ya saa tatu z'umugoroba. Nimuze gucekwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola. Ndabakunda.